n'abaturage burenge abanyamyumba b'akarere ka Rubavu batabaza umwana wari wavuye mu ishuri mwaka wa gatatu w'amashuri abanza yapfunda ngo bitewe no kubura ibikoresho by'ishuri ngo maze abiboneye yasubira ku ishuri akirukanwa n'ubuyobozi bw'ikigo yigamo ngo ibyaje gutuma ahitamo gukora imirimo ivunanye. Ko byagenze ni umuntu wari umwitambikiye amuhereza amakaye ariko ndiyamuhereza iniforomo mujyanye ku ishuri yambaye iniforomo isanzwe ya kera barangije baramwanga barambya n'indanga amafaranga y'ibiryo ibihumbi bitanu ibihembwe bitatu cya mbere byashize n'ibyabona nini foromo n'inyatanga umwana azabone yiga ibyo byose narabibuze ntabushobozi nabibonera twari twarabuze amakayi nini foromo aho mbiboneye baravuga ndago nakiga ndatatangiranye n'abantu ninde ninde bikubwiye ni umuyobozi warayitwa directrice ndasafite ni mvubye ni abana bane babiri batatu niho naboneye ubushobozi barigaga kandi kino kigo bigaga kiraturushye byo kurya iniforome ndaho kuba dufite ni ugukondesha no kubashakira imibereho yose ya buri munsi nari narashakanye na se isa ari umunyakayove isaza gupfa rwose hari igihe cy'abana babirukanaga da noneho baba bagiye ngo ku ishuri bakavuga ngo babirukaniye ngo ibyo kurya najyo urukumva naho igihe cy'umundo ngo ifaranga batararibona ukabona umwanya uragarutse umuntu abigirize ingaruka mu myigire y'abana none se urukumba umwana wagiye kwiga n'undi akaba yiriwe ari kuzerera none urukumba bo fata kimwe uwo mubyeyi k'Imana Yosefine avuga ko ngo ashengurwa no kuba bayo mu bukene ngo butuma ahora ahangayikishijwe n'azazaho umwana we kaba ni ndabushobozi bwo mba mfite aho mfite ubushobozi yajya kwiga naho ubushobozi bwo mfite ubu najya muno mu mugezi gushaka mutubuye iyo dukoreye menshi dukorera igihumbi kora ko ni umuntu wo dukorera Gado kora igihumbi urumva ni cyo kurya ndacyasaguka. Kora ndago badembaga twe turakoraga imodoka yaza bakatwishyura. Uyu mwana wari waravuye mu ishuri ya Risibira makirukanwa n'ubuyobozi bw'ikigo yigamo bumugeza kuri ibikoresho by'ishuri avuga ko ngo aramutse abonye abagira neza bamwitangira bakamwemerera kumufasha mu myigire ye ngo yasubira mu ishuri ngo akiga ashizeho umwete. Nyine iyo umuntu ari ku ishuri hari byaba ari kunguka niyo atari ku ishuri hari byaba ari guhomba rero nanjye ngubu banyemereye uko njya ku ishuri byambera byiza mbonye ngo umuntu wamwishyurira iniforomo akajya mwishyurira n'ibiryo mwana wanjye yasubira ku ishuri naho ibindi byo twarabimenyereye itangazamakuru riganira na Mukeshuwe Registine umuyobozi w'ikigo cy'amashuri abanza yapfunda yarisubije muri aya magambo agira ati nta mwana twakwirukana ngo nta iniforomo cyane ko dufite abana bagera muri 200 barenga 200 badafite iniforume kandi tukaba tubigisha neza no kubaha ibyo bakenera ku kigo uwo rero ndumva tutari kumwirukana ngo nta iniforume ubwo yaba yababeshye ntabwo iryo kosa twarikora nanone kandi itangazamakuru ryagerageje kuvugisha Simeze Emmanuel umukozi w'akarere ka Rubavu ushinzwe uburezi ntiyabasha kuboneka gusa mu gihe azagiye icyabivugaho tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu Agasozi Kanyabwishongwezi gaherereye mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Matimba ni kamwe mu dusozi dufite amateka akomeye mu rugamba rwo kubohora igihugu dore ko mu mwaka w'igihumbi kimwe 1990 uwari mu bari bayoboye urugamba General Major Fred Gisa Rwigema yahatakarije ubuzima ndetse bamwe mu baturage baturiye aka gace bakavuga ko ngo aka gasozi bagafata nk'ikintu cy'agaciro ku buzima bwabo kuri njye numva mbiha agaciro agaciro mbiha nkimara gusobanukirwa n'amateka y'intwari Rwigema tukihagera twahageze mu 2000 tuza nyine twahageze dusanga niho intwari Rwigema yagoye mu gihe cyo kwibuka ni ukuvuga ngo amateka yaho baradusobanuriye badusobanurira naho uwo iyo ntwari yaguye n'igikorwa yakoze ni ukuvuga ngo mu gihe cyo kwibuka igihe kiragera natwe twese hakaba igihe tugiye kuhateranira natwe ubwacu tuhaturiye tubiha agaciro gakomeye kuko aho yaguye natwe ubwacu igihe kiragera tukahazirikana tukagenza gute tukaja kuhareba tukanahasura kano gasozi uburyo twabyurutsemo tukumva amateka yako niho intwari yacu y'igihugu yatabarukiwe hanyuma uyu munsi na nimwe tukaba tukibuka amateka ye kugeza n'aya magingo tukibuka uburyo
yatabarukiwe. Hagati muri uyu musozi hubatsemo igicumbi, ariko kukigeraho bisaba kuzamuka mu bihuru bitewe n'uko nta nzira nyabagendwa ihagaragara, akaba ariyo mpamvu abahaturiye bakomeza gusaba inzego zibishinzwe ko zakora ibishoboka aha hantu hagatunganywa, ndetse n'abashaka kuza kwiga amateka yaharanze bikaba byaborohera. Intwari y'igihugu hakenewe kubakwa neza, ndetse hakagaragara bikagaragara ko bagomba ku mbese bikagaragara ko hagomba gusurwa, hagomba no kumenyekana. Twe twumva banahubaka inzu nziza cyangwa hoteli, tukajya tuhibuka nk'intwari yacu yahaguye, tukajya tuhibukira kuko yakoze ibintu byiza cyane. Kuri ibi byifuzo bigaragazwa n'aba baturage n'ibyahise bidukundira ko tuvugisha inzego zirebwa nabyo, gusa ibi babitangaje mu gihe habura umunsi umwe ngo twizihize umunsi ngaruka mwaka wahariwe intwari wizihizwa ku ya mbere Gashyantare mu gihugu hose. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare. Bitewe no kubwiherero rusange bwo muri santire busa naho bwafunzwe butagikoreshwa, gusanga abaturage bihereraho babonye hirya no hino ibingo bigateza umwanda ukabije muri santire, dore ko ngisuku yaho isa naho ari ntayo bitewe n'imiterere y'ubwo bwiherero bwashaje nk'uko aba baturage bakorera ndetse n'abagenda muri santire babidutangarije. Bwaruzuye inyuma kandi naho nta mafosi buriho, n'ugutegaho ikintu kimeze nk'ikidomoro nta fosi garagaririmo, n'ugutegaho ikintu cy'ikidomoro namwe muhagere murebe, reba gukata ikintu cy'ikigunguru bakagita tega hasi munakaja mu bwiherero. Bwiherero hano nta dufite ikibazo kikomeye cy'umwanda, dukeneye kwibohora no kujija ku ruhara tugashakisha ahantu twakwiyaranja. Nk'abahegereye nange ngenda mbabarira mvuga ntese mama ubu bariho bate, n'imibereho yabo nsanga igomba kugabanyuka bitewe nuko hameze, wagira ngo nubwiherero kandi butanakora. Kano mazo kose ntago wakubaka amazo ya anganuca atagera tuwa leta, ahubwo niwe siyisantire iduteza umwanda. Aba baturage baravuga ko kubera umwanda ukabije ugaragara muri isantire bitewe no kutagira ubwiherero rusange, ibi ngo bituma ubuzima bwabo bujya mu kaga kubera indwara zikomoka ku mwanda. Turi mu kaga pe, turababaye ukuntu tubabaye, nawe uri kubireba irawe sikundi meze. Bidutera n'izindi ndwara ku ruhande, bidutera umwanda bikaba byadutera n'ubundi bugwayi. Ikifuzo cy'aba baturage barasaba ko muri isantire hakongera kuba kubwiherero rusange kugira ngo batandukane n'umwanda, kandi abaza muri isantire nabo bajye babona aho biherera. Cyo twasaba ubuyobozi ni uko mwatuvugira bakaduha ubwiherero hano bugaragara bw'isantire. Iyi santire muyishakisha uburyo mudufasha, dukeneye kuba kiveho bubake inzira. Ikino kiveho bubake izindi wese nshasha. Mbakuriye n'ingofero gira ngo ubu buvugizi nanjye ndabubasabye. Kuko umuntu yumwe yanduye yanduza nundi, uwanduriye aha nawe nanjye twahuriye hari akaza kanyanduza. None ubwo buvugizi mu bukomeze mwongere murebe muti dore hari ahameze gutya, leta nizivugurure nirangiza umuntu wayigiyemo aje yishuri igiceri gikora isuku yatuwa leta. Ifuzo cyacu ni uko hano mwatukorera ubuvugizi hakagira ubwiherero bugaragara, kuko isantire nta bwiherero bugira. Nukwiyaranje ukagenda nyine ukareba nk'ahantu haragahuru. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukamira, Bizimana Placide, yavuze ko iki kibazo kigiye gukemurwa mu buryo bwihuse kuko ngisuka ari ngombwa ahantu nk'aha hahurira abantu benshi. Turaza kugenda tuhagereho batwumve niba ari turebe niba ari ko bimeze, ubundi byumva ko bigomba guhita bikemuka byihute. Narivuze yuko cyari ikigali kigomba kwihutirwa cyane cyane yukura Iyi santire yahitwa mu Kajagari iri muri metero nkeya cyane uvuye ahakorera ibiro by'umurenge wa Mukamira mu karere ka Nyabihu. Hagati aba baturage bakibaza uburyo iyi santire nk'iyi ituranye n'umurenge itagira ubwiherero rusange, kandi ariyo yakagombye kuba intangarugero mu isuku, aho basaba ko iki kibazo cyo kutagira ubwiherero rusange cyashakirwa igisubizo mu buryo bwihuse. Gaston Irembere, BTN TV. Ni mu karere ka Nyarugenge ho mu murenge wa Nyakabanda mu kagari ka Munanira ya mbere ho mu mujyi wa Kigali, nibwo kuri wa kabiri ubuyobozi bw'uyu murenge bufatanyije n'umugore witwa Muroninkweri Jeanne d'Arc baje gusora umubyeyi witwa Bayisenge Jose, nk'uko uyu mubyeyi asobanura uko byagenze kugira ngo ashobore kuba yasorwa n'izi nzego z'umutekano ndetse n'uyu mugore mugenzi we. Mama azi imyaka itatu muri uwo mwana mubonye mutoya nyine niwe nahabyariye, nuko nyine tuza tuba muri iyi nzu
tuyibamo maze kuyibamo ubwo umugabo byaje kugera harafungwa ako yafunzwe mfite umwana w'imyaka umwaka n'amezi abiri nguma hano maze kuguma hano rero ejo bundi bwa mbere na mbere agifunga bwa mbere yaraje aje kunyirukana araza umugabo waramu amazina yitwa nduriya nitwa Murorunkwere Jean Darick nuko rero araza kanuka ngo ndinda ngo ndiki none harero ngiye kubona baraje n'umurenge n'akagari nta nibyo bari bambwiye ngiye kubona mbona baraje baterura ibintu barabijukunyanga n'onze durenge ibinango murabibona nuko ntaje ubwo nyine bashyiraho mburuko nifata nta muno kumvugira ntaki nuko nyine nicara aho ngaho nuko bimeze kivu murenge rari muri iki gikorwa nawo nawe yarahari na gitifu w'akagari nawe yarahari na mudugudu na mutekano w'uyu mudugudu umugabo mwashakanye mwabyaranye abana bangahe dufitanye umwana yitwaba Imana Dominique umwana we nuriya muto afite imyaka ibiri n'igice genda saa ko bandenganura rwose ibi bintu ntago nabuze byancanze muri make ngiye nasabaga yuko bandeka hanyuma umugabo yazaza bakazaba ari bwo batwirukanana kuko twahabanye bahari ntibigeze baza ngo badusohorane twese ngo batujyane nibwo rero nasabaga ngavuga nti murekaze ntago akatiwe burundu yakatuye imyaka itatu kandi amaze gukora umwe n'igice namara kuza mutwirukanane nkuko twazanye muhari imyaka itatu nyimaze hano ufite umwana w'imyaka ibiri n'igice nyine bambwiye ngo ni umukire ngo umuntu uyu afite amafaranga ngo nagahangana n'umukene hano muri ku bundi ni kwande hari kwande ni kwa papa wabo ngo ni famiye ni mu muryango wabo ubwo yari ari gushakirwa bamwe mu baturage kandi bakomeza bagaragaza yuko ibyakozwe n'ubuyobozi bw'uyu murenge bugatiza uyu murindi uyu ni Bagure Jean Darick agasohora uyu mubyeyi bitakagombye kuba byakorwa ndetse bagasaba ko inzego ziri hejuru zakagombye kuba zagira icyo zikora kugira ngo uyu mubyeyi ashobore kuba yahabwa ubutabera kebwe uko twabyakire kuko uko nguko ni ukurenganya umuntu nimba umugabo yaramuzenye akahamushyira umugabo akagiye baramufunze ntabwo ari ngombwa ngo umuntu bamufate bamusohore bamujyane hanze kuvuga ngo bazamuha 1400 byo ku kwezi buri kwezi 1800 1400 nta kintu byamarira umuntu kandi uyu nguyu ni umugore w'umugabo nubwo gitwe ngo ntabwo basezeranye ntabwo ari ngombwa ngo bamujugunye ku gasozi sibyo kuko iri ngiri ni irenganwa ry'umuntu namwe muri abayobozi murahare muri n'abanyamakuru murahareba uri kumva urebe ku rugi bahasudire ukuntu hameze buzenguruka no mu baturanyi bose bakubwira ukuntu hano bimeze uri kumva ubone nayo kujya gutanga amakuru koko wagezeho kuko nayo wahigire kuri teri wahabonye ko hameze icyo dushaka ni uko mudukorera ubuvugizi uyu muntu akarenganurwa tubyakire ko ari kurenganya umuntu uyu muntu ararenganye cyane nawe urabibona ibintu byose babisohoye hanze noneho yamukuye mu nzu amubwira yuko umusaza we nta burenganzira ngo afite ngo bwo gutungira umugore mahangaho ubwa mbere birabanza bijya mu kagari gitifu akagari aravuga ngo azajya amuha amafaranga ariko umudamu amwaka inyandiko amubwira ati rero namusohoye mu nzu ni mumpe inyandiko yemeza yuko munkuye mu nzu n'impamvu ituma munkuye mu nzu njye kuyereka umugabo noneho nawe afata umwanzuro abwiye niba ngomba kuvamo kuko niwe wansizemo ahangaho arangije mbanga kumuha iyo nyandiko kuri ubu rero bamuhamagara amubwira ngo baje kumureba agiye kubona abona haje na gitifu w'umurenge bahita baza baramubwira ngo nasohore ibintu aranga ahagarara hanze ngiragutabara zisohora ibintu zibishyira hanze bahita bamuha 1800 baramubwira ngo bagiye kumwandikira igipapuro ukimwemerera yuko ngo azajya afata ibindi 1800 bya buri kwezi kandi nta cyizere afite cy'uko ibyo 1800 yajya nabibona bifata urugi barusidira ikindi ni ibintu banze kuzana mu nteko z'abaturage ngo abaturage babyumve bakemure ikibazo babikora rwiru mu gipangu bonyine wajya no kwinjiramo bakagusubizayo ntituzi ibiberamo ni urwango kugira ngo amwangaze agende yangare tu nta kindi kuko umugore uri kumusohora mu nzu uko inzu arayisudiriye ikigaragaza yuko nta muntu uzabamo ni urwango ni mu gihe kugeza ubwo twageraga muri aka gace uyu munyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyakabanda yahise yirukankira mu modoka y'isuku n'umutekano n'irondo y'uyu murenge ibyatumye tuhita dutekereza kuvugana n'uyu Murorunkwere Jean Darick ariwe wasohoraga uyu mubyeyi maze nawe tukitangazamakuru avuga ko ntacyo rije kumara yirukankira mu nzu ye bamwe mu baturage bavuga ko ibi ari gukora ari inzego z'ubuyobozi z'inzego z'ibanze zimushyigikiye akariho bavuga ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego ziri hejuru kugira ngo uyu mubyeyi ashobore kuba yahabwa ubutabera ngo kuko ntiyatagira gikorwa n'ubundi aba bana yabyariye musaza wabo bagiye kuzangara Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda.